bigatuma buri muntu wese Yesu azaza mu matwi ya buri muntu haramaze kumvikanamo ijambo rivuga ko Uwiteka agira neza. Umunyezaburi we yaranditse ati noneho rero ngaho nimusogongere maze mumenye ko Uwiteka muryoherwe mu izina rya Yesu. Munyemerere rero muri uyu mugoroba mberekeye nanone nubwo Imana ifite ababwiriza benshi batandukanye, hariho nifuje kubaganiriza muri uyu mugoroba utashobora kugerwaho. Hari umubwiriza twabonye ko Imana ifite ababwiriza benshi, ijuru ryiteguye kugera kuri buri wese, ariko munyemereye uyu mugoroba mbaganirize umuntu utapfa kugerwaho. Umuntu utapfa kugerwaho ni umuntu turi buhe insanganyamatsiko, afite ikibazo gikomeye cy'ijambo ritoya turi butindeho byitwa kwiyobagiza. Kugenza gute? Oya ntimuri kumwe nanjye. Kugenza gute? Icyo kinyarwanda mwagishoboye. Kugenza gute? Kwiyobagiza. Imana ifite ababwiriza b'imibi, ifite ababwiriza, ifite abaririmbyi, ifite inzozi, hose yakugeraho. Ariko umuntu biragora ukomeye cyane nifuza ko mbaha ifoto ye muri uyu mugoroba, ni umuntu ugenza ute? Kwiyobagiza. Munyemerere mbereke uko Bibiliya yamuvuze. Zaburi y'119. Muri Zaburi y'119 mwumve amateka y'uyu muntu ukuntu atari meza. Iyi Zaburi y'119 nasomye ku murongo w'113. Ni Zaburi ndende. Mufate Bibiliya. Si ubu mubirimo? Ngaho da mubirimo mwabyihoreye. Zaburi y'ijana na kangahe? Umurongo wa kangahe mvuze? 113 n'uw'118. Hari uko Bibiliya yamuvuze. Bibiliya yavuze ngo nanga ab'imitima. Ubwo nta muntu uri kubivuga, ubwo nta n'ubirimo. Imitima ingahe? Uyu muntu impamvu agoye afite imitima ibiri. 118. Maze Imana imuvuga aya magambo, wasuzuguye abiyobagiza bose. Dufite benshi cyane. Basaza banjye, niba hari umuntu ugoye turamaraho akanya tuganira, ufite ikibazo gikomeye, ni umuntu ugenza ute? Wiyobagiza. Kandi abantu biyobagiza bo muri iki gihe cyacu, ndagira ngo matangarize ko nibe ndavuga ngo ku masi yose yabayeho hariho abantu batandukanye bagendaga biyobagiza mu bihe bitandukanye. Byakozwe n'intumwa igice cya 2. Munyemerere babarangira aho bari. Byakozwe n'intumwa igice cya kangahe mvuze? Cya 2. Byakozwe n'intumwa mu gice cya 2. Ndagira ngo mu gihe cy'aba Petero abo bantu bameze batyo bari bahari. Ndasoma mbere ku murongo wa 37. Kibwirizo umuvandimwe wacu Petero yabwirije uwo munsi yakihana 3,000, kuko Imana ifite ababwiriza benshi na Mwuka Wera arabwiriza, ariko harimo abantu bafite undi mutima. Ndahera ku murongo wa 37 nageza ku murongo wa 42 ndarekera. Abo bantu bumvise ibyo bibacumita hehe? Bumva batsinzwe. Bababwiriza batandukanye nababwiye ni mugoroba, bagera ku mutima wa buri muntu. Nabahaye ubuhamya bwabo. Nababwiye waje mu iteraniro yagambiriye ko atari bwiki, arangije agashira intoki mu matwi, ariko umubu uza kumufata. Ndashima Imana ko yihanye. Twavuga ngo iki nshuti zanjye? Petero abwirije abantu b'icyo gihe buzura Umwuka Wera. Dore uko biri muvuga, bibacumita mu mitima. Nuko babaza Petero n'izindi ntumwa bati, none bagabo bene data tugire dute? Igisubizo, Petero arabasubiza ati, nimwihane umuntu wese muri mwe abatizwe mu izina rya Yesu Kristo. Twavuga ngo iki? Kimenyetso cyo kwihana no kubatizwa ni ngombwa. Nicyo gituma dusoje amavuna yacu iteka haba hariho umubatizo, kuko uwizera akabatizwa azagenza ate? Azakizwa. Utazizera oya ntimubivuze, azagenza ate? Azacirwaho iteka. Mariko 16 murongo wa 16. Nakomeza arangije ageze hepfo, kuko iri sezerano ari ryanyu n'iry'abana banyu n'iry'abari kure bose n'iry'abazahamagarwa n'Umwami Imana. Ageze ku murongo wa 40 agemera mukagarura ibitekerezo, nuko akomeza kubahamiriza n'andi magambo menshi, maze arabahugura
ndagira ngo murabona aya magambo ko bayashize mu twatuzo bafite bibiliya utuntu bita gukinga nicyo tekereza twahanditse arababwira ati mwikiza b'iki gihe bagenza bate urumva ko tutari kumwe bagenza bate niba mwikiza b'iki gihe bagenza bate nshuti zanjye biyobagize basaza banje bene data niba hari umuntu utazapfa kugerwaho n'umuntu wiyobagiza ngira ngo mwumve Pawulo ubwo ko yabivuze asigira umuvandimwe wacu Timoteyo mu rwandiko rwa kabiri rwa Timoteyo mwarambiwe urwandiko rwa kabiri rwa Timoteyo igice cya 4 ndagira ngo mwumve abantu bari bariho mu bihe bitandukanye kugira ngo mutagira ngo nabubu gusa cyatumye Imana ifite ababwiriza batandukanye ariko icyo shimira Imana abazabikenera bazagerwaho mu izina rya Yesu. Urwandiko rwa kabiri rwa Timoteyo igice cya 4 ndahera ku murongo wa mbere mwumve muvandimwe wacu Pawulo yaragiye gusinzira muzabisoma muri cya gitabo cyacu cyitwa ibyakozwe n'intumwa aha yari imbere ya Nero bagiye kumuca igihanga aya magambo niho yuzuye umwuka wera maze ayandikira Timoteyo wari usigaye ari umukuru w'itorero maze ahereye ku murongo wa mbere aramubwira ati ndagutongerera mu maso y'Imana no mu maso ya Yesu Kristo uzaciraho iteka abazima oya ntimubirimo n'abapfuye reka ngutongerere mu maso y'Imana no mu maso ya Yesu Kristo uzaciraho iteka abazima n'abapfuye ubwo azaboneka aje kwima ingoma ye. Murongo wa kabiri mutuze muwumve aramubwira ati genda ubwiriza abantu ijambo ry'Imana ugira umwete mu gihe gikwiriye no mu subwo muri kumwe nanjye igihe gikwiriye n'igihe ubwo ni ukuvuga ngo ubikore bishoboka n'igihe bitaragenza bite bitarashoboka igihe bikugoye n'igihe bikoroheye ugira imbaraga ubwirize mu gihe gikwiriye ubwirize mu gihe kidakwiriye maze amubwira amagambo akomeye aba ku murongo wa 3 aravuga ati ndacyari ku wa kabiri igira umwete mu gihe gikwiriye no mu gihe kidakwiriye niko ndi gusoma noneho arangije ati ugenze ute mubirimo ugenze ute uhane komeza uteshe 3 ikibayaho muhageze rero mumenya aho ngiye guhagarara uhane uteshe ariko ageze ku guhugura yongeraho ijambo ufite oya ntimuri kumwe nanjye ufite kwihangana kose reka amabazi babwira umuntu ngo ihangane byagenze bite subwo muransubije ubwo umuntu wese ubonye uramubwira ngo ihangane ngira ngo tubwire umuntu ngo ihangane kuko hariho n'iki yemwe n'ibibazo none yamubwira ati uhane ararekera uteshe ararekera ageze ku guhugura amubwira ubikore ufite kwihangana ko kose bimusaba izindi mbaraga ni gute habayeho kwihanganisha bigeze mu kubwiriza hari ikibazo gikomeye gihari ni kubera iki bageze ku guhugura bamusaba ko abikorana kwihangana dore itsinda azaba afite uko rizaba risa ubwirize ufite kwihangana kose no kwigisha siko muri gusoma mwebwe cyangwa nahatakaye no kwigisha umurongo wa 3 kuko igihe kizaza bazaba ko mutavuga batakihanganira iki inyigisho nzima ahubwo amatwi yabo azaba barya batakifuza icyo ijambo ry'Imana rivuga ahubwo ngo bazaba baramaze kwigwiriza iki noneho abigisha bahuje n'iki yemwe dusigaje iminsi mike amubwiriza adashobora kuza kubwiriza ahubwo hakenewe ababwiriza barabwiriza ibihwanye n'ibyo kamere igenzi ite abo ngabo batoranijwe bazatoranwamo benshi ngira ngo nimusoma mu gitabo cy'umuhanuzi cy'igitabo cy'abami mu gitabo cy'abami mu gice cya 22 nkaho muzasangamo igihe hari ku ngoma y'umwami Ahabu aho yari agiye gutera bagiye kurwana barangije abahanuzi bose baraza banoganya inama yo gutera bose babihuriza hamwe
maze aha barabaza ati ariko nta wundi muntu n'umwe w'umuhanuzi usigaye muri Isirayeli? Bati dusigaje umwe, ariko umwe we ntitumukunda. Ni iki gituma mutamukunda? Ati icyo tumuziza gusa, nta na rimwe ahanura ikiyemwe ibyiza. Reka mbabaza basomye Bibiliya, umuhanuzi niwe wishiramo ibyo ahanura cyangwa bihabwa n'Imana? Oya ntimunsubije, arabyiha. Wakoze cyane. Ariko noneho murebe uyu murongo, nitugera hafi yo kugaruka kwa Yesu, abantu bazaba baramaze kwigwirizaho abigisha bahuje n'ikiyemwe tirari ryabo. Bazaba bameze baterera. Murongo wa 3 tuwurangize, bahuje kuko batazita ku nyigisho nzima, ahubwo amatwi yabo azaba barya, bifuza kumva ibiranezeza gusa. Bazaba barigwirijeho abigisha bahuje n'irari ryabo. Umurongo wa 4 uteye agahinda cyane, ni nawe ubabaje. Kandi baziziba amatwi ngo batumva ukuri, bazayoba bakurikiza imigani y'ikiyemwe cy'ibinyoma. Niyo hazaboneka ibihamya byose byerekana ko ari ukuri, bagahabwa inama zose zishoboka, bagahabwa ibihamya bishigikira kwizera n'icyo babwirije, bo bazakomeza bange bigwiriza abigisha bahuje n'ikiyemwe tirari ryabo. Basaza banje bene data, ngaho rwana intambara yo kwikiza abantu b'iki gihe bagenza bate inshuti zanjye biyobagiza. Kanongere mbaze, si ubwo na uyu munsi abiyobagiza barahari? Ntabahari? Barahari cyangwa ntabahari? Barahari. Umunsi umwe abantu baricaye baganira, maze batangira kuja impaka. Igihe bicaye baganira bari babiri, nta wa gatatu wari uhari. Umwe abwira mugenzi we ati dore inyoni, undi ati dore ihene, undi ati dore inyoni. Muramfasha mungire muri izi mpaka, inyoni n'ihene birangana? Nshobora kuba ntumvikana. Inyoni n'ihene birangana, ariko inyoni n'ihene birasa. Ariko inyoni n'ihene birahwanye. Si ubwo ko mutambwira si bihwanye? Ubwo si umuntu yabyitiranije? Kandi ihene iraguruka. Ko mutansubiza, iraguruka. Haguruka iki? Inyoni. Mugenzi waribaza ati izi mpaka twaba tujya zaba ari iziki? Ubwo baje impaka nini cyane. Mu kandi kanya gato ya nyoni ituruka iyo yariri irongera iragaruka ibaca imbere. Nuko mugenzi aramubwira ati ntureba ko impaka twarimo zari z'ubusa? Reba neza, ntureba ko ari inyoni? Mugenzi we rero umva uko yamusubije. Yaramwitegereje aramureba, aramubwira ati muvandimwe, ndayibonye ko ari inyoni, ariko sinshaka ni ihene. Ndagira ngo mbabaze, wamutwara iki? Ko mutansubiza, wamufashisha iki? Nayibonye yego ni inyoni, ariko nge sinshaka n'ikiyemwe ihene. Muri iyi minsi yacu ya nyuma tubwiriza ubutumwa bwo kugaruka kwa Yesu. Tugomba kubwiriza tuvuga icyaha mu izina ryacyo. Ndagira ngo mbabwire ko tuzasoza na nyuma y'aya materaniro hari ababonamo inyoni ihene. Ndayibonye ni inyoni, ariko sinshaka n'ikiyemwe ihene. Icyo nshimira Imana ni kimwe. Ndashima Imana ko hari ababonaga inyoni bayitaga ihene, ukuri kuzigaragaza akayibona ko ari inyoni mu izina rya Yesu. Basaza banje bene data, bavandimwe banje, munyemerere mbereke ifoto y'iyi ndwara mbi yitwa kwiyobagiza, turebe n'amaherezo yayo. Nubwo ababwiriza b'Imana bahari benshi, ariko umuntu ugoye kugerwaho n'uyu muntu wiyobagiza. Mubonye ko baziziba amatwi ngo batumva, bazaba baramaze kwigwirizaho abigisha bahuje n'ikiyemwe tirari ryabo. N'ukuri kose niyo bazakumva baziziba amatwi ngo batumva. Niba hari ingorane ikomeye ni umuntu wiyobagiza. Kankubwire, niyo waba umunyabyaha kajana, Bibiliya iravuga ngo naho ibyaha byatukura tukutuku irabyeza bise n'ikiyemwe desherega. Yesaya yarabivuze kandi nta jambo Imana ivuga ngo rihere. Bibaye ari uko utamenya, ndashima Imana inzira zizakuyobora zirahari. Gute? Yesaya 3:5 bashobora kuhagera, murebe ku murongo wa 8. Isezerano ryiza cyane.
niyo waba uri umunyabyaha ugezeyo ariko wemera kugirwa inama, wemera guhabwa inama, gukira ni mu kanya. Ngira ngo mwahageze. Yesaya 3:5 murasoma umurongo wa 8. Dore uko ayo magambo avuga: kandi hazabaho inzira nyabagendwa, inzira y'Imana izitwa inzira yo kwera. Mwavuga ngo iki? Abandi imitima gusa nibo batazayicamo, izabiya babandi bose. Umugenzi naho yaba ari umuswa ntazagenza ate? Mwavuga ngo iki inshuti zanjye? Nta muntu ushaka Imana uzayibura, nubwo waba uri umunyantege nke, nubwo waba uri umuswa. Nyine Bibiliya ni nako yavuze, umugenzi naho yaba ari umuswa ntazagenza ate? Ntazayo. Perutse gusoma igitabo cyitwifuzwa ibihe byose, abagikeneye hano ku meza kirahari. Kuramo igitekerezo cyamfashije mu buzima. Ngira ngo muzabisoma mu butumwa bwiza igihe Yesu yari hano ku isi, aho yakizaga abantu. Umunsi umwe ngo yari yashatse gutanga isomo ku bigishwa be 12, ariko yashatse no gutanga inyigisho ku bafarisayo bari baratsimbaraye. Maze Imana ikoresha umumama, Bibiliya muzamusoma ngo ni umudamu w'umunyakananikazi wari ufite umwana urwaye. Noneho ngo Yesu ngo yabonye umutima w'uwo munyakananikazi akiriwe, ngo maze Yesu kugira ngo uwo munyakananikazi atamubura, ngo aramworohereza aza kwicara impande y'inzira. Mwavuga ngo iki inshuti zanjye? Ko anamfashije cyane. Yaje aho Yesu aramubona, aramworohereza, araza yicara iruhande rw'inzira, aho umunyakananikazi aramusanga. Igihe umunyakananikazi yahageraga, arangije aza amutakira ati, mwana ndengera unkirize umwana. Ariko ngo ryari isomo Yesu yashatse gutanga, akerekana uko abantu basuzuguraga abandi. Ngira ngo nibi n'uyu munsi ibyo bintu byo gusuzugurana biracyahaba. Yego subwoko mutanye si bihaba se? Birahaba. Nabugingo n'ubu akakureba nyine akakucisha mwijisha akabona tushinga. Ariko reka nkubwire, Yesu ngo yari yashatse gutanga iryo somo kubigishwa be no kuri abo bantu basuzuguraga abandi. Noneho umumama akutiriza Yesu ati, nkiriza umwana. Yesu ntamusubize, agakomeza agasa nk'uhugiye mu bindi, ariko ari kumwumva. Arakomeza. Munyakananikazi nawe arakomeza, ashiramo imbaraga ati, nkiriza umwana. Arangije Yesu nkaho bwagakereye ngo amurebana nabi, niko yanditse mu ifuzwa ibihe byose nk'utamwitayeho. Arangije aramubwira ati, ibyejejwe by'Imana ntibagenza bate? Ko mutansubije ntago babijugunyira imbwa. Ngo yanamusuzuguye cyane, ariko abigishwa be bari babanje bamubwira ati, niba utamusubiza musezerera agende. Yibara dutesha umutwe musezerere. Nuko Yesu ati, ibyejejwe by'Imana ntago babijugunyira imbwa. Ariko umumama wari ufite kwizera kurenze kukuvuga, n'umutima mwiza atarakaye, arangije aramubwira ati, yego databuja ndabizi, ariko n'imbwa nazo zirya iki? Ubufungunyukira buvuye ku meza y'abande yabasebuja. Twavuga ngo iki inshuti yacu? Ari nkawe babibwiye, kamere yabo yageza. Ngiye mbisoma nanjye navuze yanje sinavuze izanjye. Ese mvuga ngo ubu naba nkimusaba. Ako harangije ati, nyine ubufungunyukira bwatunga abo bantu, bwatunga izo mbwa nyine, kuko byari ukwerekana ko agakiza kari ak'Abayuda gusa, abanyakananikazi bo bari bicibwa byapfuye kera. Ariko nabo ntibahabwe ibyo ku meza, bahabwe ikiyemwe bufungunyukira. Nuko Yesu arangije ahindukira abigishwa, n'abigishwa bose barikanga, umuntu bari gutuka gutya. Arangije ndashima Imana ko Yesu yamukirije umwana. Imana yacabwa icyubahiro. Ariko akantu kanshimishije muri icyo gitabo n'ukuntu Yesu yamworohereje aho ari bumubone. Icyo nkubwira ni kimwe rero, umugenzi naho yaba ari umuswa ntazagenza ate? Ndashima Imana, ushaka Imana azayibona. Imana yacabwa icyubahiro. Munyemerere rero twinjirane mu gitabo cya mbere, igitabo cya kabiri cya Samweli, igice cya 13. Tugiye gusesengura y'indwara mbi yitwa kwiyobagiza. Igitabo cya kabiri cya Samweli, igice cya 13. Nimumbwira ko mwahageze ndabimenya, uri buhagera arambwira uko umutwe w'amagambo uvuga, menye ko hari itsinda turi kumwe. Ariko ikibazo, turi kumwe? Uyu muntu uri kumva ari hano ari naza muri kiganza, ni hano muri ahandi mubirimo? Wapi mubirimo? Wapi mwabivuyemo? Igice cya 13 mwasanze handitse ngo iki? Ko mutavuga ariko mwavuga ko ntacyo bitwaye. Havuga ngo Amunoni akinda
Tamari. Ngira ngo mwahageze n'igitabo cya kabiri cya Samweli gice cya 13 mugiye kumfasha mfata umwanya mbisome ndahera ku murongo ubanza wa mbere kugira ngo ibi bintu muze kubizirikana. Muramfasha gufata aya mazina agiye kubanza nasoma. Dore uko havuga: kandi umuntu bita Abusalomo mwene, ko mutari kumwe nanjye, mwene Dawidi yari afite mushiki we mwiza witwaga inde? Tamari. Tugendane. Maze arangije Amunoni mwene Dawidi, aba bantu nta sano bafitanye, nta sano bafitanye. Abusalomo ni mwene Dawidi, afite mushiki we witwa Tamari. Amunoni mwene nde? Dawidi. Ageze aho agenza ate? Ko mutari gusoma agenza ate? None mumfashe mumbwire, aba bantu bafitanye iyihe sano? Ko mutabishyikira bapfana iki? Nimushyikira. Abusalomo ni mwene Dawidi, Tamari ni mwene Dawidi, Amunoni ninde? Ni mwene Dawidi. Ubwo mwabyumvise. Arangije aramubenguka. Tugeze ku murongo wa kangahe? Nta muntu byitayeho. Wa kangahe? Wa kabiri, wa gatatu. Murongo wa kabiri. Amunoni ahagarika umutima ku bwa mushiki we Tamari, bituma agenza ate? Se mwavuga nkumva agenza ate? Arwara. Ahagarika umutima ku bwa mushiki we, birenga guhangayika, yongeraho agenza ate? Ararwara. Reka mbabaze, mbese iyo umuntu arwaye agira ibimenyetso byerekana ko arwaye? Ntabihaba? Se ko mutari birahaba? Birahaba byinshi cyane. Ararwara. Bituma arwara kuko yari umwari, akabona bimukomereye kugira icyo yamukoraho. Murongo wa gatatu. Uyu Amunoni, kugira ngo mumumve neza, yari afite inshuti ye yitwaga inde? Mumfashe gusoma inde inshuti zanje? Yonadabu. Ngo musome icyo bapfana. Mwene Shimeya, mukuru wande nanone wa Dawidi. Ni imiryango myinshi n'umuryango umwe. Ko mutanyikiririje, ni imiryango myinshi n'umuryango umwe. Inshuti ye yitwa Yonadabu, kandi Yonadabu ise yitwaga Shimeya. Uwo Shimeya akaba mukuru wande nanone wa Dawidi. Isanira cyahari? Ngira ngo numva ari ikiryango kimwe. Nuko kandi Yonadabu yongeye kubabwira, ni umugabo umeze utabari gusoma, w'ingurumbanya. Ongeraho irindi jambo cyane. Ni ingurumbanya, wongeyeho irindi jambo rivuga ngo cyane. Munyemerere mbere yuko nkomeza manze mfata akanya gato kuri iri jambo. Uyu Amunoni afite ukuntu yari ateye, ariko kugira ngo abigereho neza yabifashijwe n'inshuti ye yitwa inde? Yonadabu. Kandi Yonadabu ni umugabo w'ingurumbanya cyane. Munyemerere mbabwira akantu gato cyane. Ngira ngo nakomeje kwibaza, ahari wenda ko abantu mwese mutanyumva, icyo nacyo ni ikibazo, ariko niba munyumva neza mwihangane tuganire gato kuri aka kantu gato kerekana ikintu bita inshuti. Niba hari ikintu kigoye ubu tuvugana, ni ukugira guhitamo inshuti. Biragoye cyangwa biroroshye? Ntago munsubije. Biragoye cyangwa? Biragoye cyane. Kambabwire, ubu dufite abantu abafite ukuntu ateye kwe kwiza, yanga guhita asa nk'ukundana n'abantu, kubera niba hari ikintu kigora ni ugukundana n'abantu n'umuntu wazagera ugasanga waribeshye. Cyo mvuze mwaba mucyumvise? Kirababaza kuko icya mbere ushobora kuba waramwihaye wese, kongera kumwikuramo bikakugora. Ngira ngo bagiye bagira inshuti batana nabo mubona ko kigora cyane. Abantu rero benshi akunda guhagarara asa nk'urinze izamu kugira ngo mwanyemerera ko ikinyarwanda kinaniye, byanze byananiye, atazicuza ko yahisemo nabi. Ibyo rero muzarebe uko abantu babigenza. Muranyemerera, ntabwo ndi umuhanga cyane, ariko wenda murabigenekereza n'ibyo muzi mubyongere n'ibyo musanzwe muzi.
abantu rero ukuntu bahitamo inshuti, ngewe nzi uburyo nka butatu abantu banyuramo, nintabugezaho muri hangana, ariko bubiri bwo bufitiye ibihamya uko abantu batoranya inshuti. Ubwa mbere araza akaza, wenda uyu Florida ubabwiriza nitwa Florida, tuye hariya kuri Nyabihu, hariya Nyabihu ugiye Gisenyi. Umuntu aravuga ati Florida ndi kumva namukunda, ariko ni ikibazo ni nzamukunda ngasanga nta kigenda cye. Kugira ngo nkunde rero, inzira abantu benshi banyuramo bashaka inshuti, banyura ahantu habiri. Nababwiye ko gatatu nimpibuka ndahababwira. Inzira ya mbere arashorera akagenda mu baturanyi banje hariya ntuye, akabaririza amakuru ya Florida. Ndagira ngo nibe munyumva neza rero, munyemerere mbabwire amakuru muzahavana amakuru y'uburyo bubiri. Uburyo bwa mbere, mushobora kuhasanga amakuru atari meza. Gute rero? Umuntu ashobora kuba ntacyo atwaye, umuntu akamukwangisha. Ko mutansubije, ubwo bivuze ko mutanyumva. Umuntu yaba ntacyo atwaye, undi muntu akamukwangisha. Birashoboka cyangwa ntibishoboka? Akazi kakubwira turiya witwa Florida, aturiya ntukakundane nawe, uriya ni umurozi, agatondeka ibintu bitari byiza. Urabona ko twari tunibaniye neza, nta burozi mumbonana, ariko nyuma namara kukubwira ko ndoga, guhereje uraje umbona urebe koko, usange koko ndiki yemwe tumurozi. Atuzi ni umurozi n'ibimenyetso ko aroga, nabyo agenza ate? Arabifite, ariko kare nari nahose nta kibazo ntwaye. Ibyo bivuze ngo ushobora gukunda umuntu undi akaza akamukwangisha. Birashoboka cyangwa ntibishoboka? Wakoze cyane. Umugani wa kabiri, ushobora gukunda Florida, abantu bakaza bakakubwira, ndakoresha ikinyarwanda, icyo twita amakabyankuru. Munyemere mbabwira amakabyankuru. Nibuka twagiye gushingura umuntu, niho nigira ijambo rito ry'amakabyankuru. Umuntu muzima, yari umupapa mukuru wiyubashye, anaza afata mikoro dushyingura, nuko arangije avuga kuri uwo muntu tugiye gushyingura, avuga ati uyu muntu ni mwiza, imyaka yose namubonye sinigeze mubona arakaye. Munyemerere mbabazi, umuntu normal utarakara abaho? Subwo muransubije, abaho se? Uwo utarakara nyine murumva ikibazo afite. Ariko umuntu muzima arangwa no kwishima no kugenza gute? No kurakara. Bivuze iki rero? Urumva ariho aravuga umuntu akavuga n'ibitabaho. Ibyo rero ni ukuvuga umuntu ibyiza, ariko wongeyeho n'icyo turi bwite iki yemwe? Amakabyankuru. None kugira ngo tumenye inshuti utanyuze kuri abo bantu, ko mubonye ko hari ibintu byiza batazatumugeraho, umuntu wamubwirwa n'iki? Bamenye umuntu mwiza bate? Igisubizo. Ndagira ngo basaza bandi bene data, izo nzira zo kujya kunyura ku wundi muntu ngo akurangire, bwari uburyo bwa gatatu. Inzira zo kubaririza amateka ya Florida, ibyo byagutwara umwanya ukugoreye ubusa. Ikintu cyihuse gito kikwereka umuntu uwo ari we ni igiki? Igisubizo. Nyereka abo babana, nanjye ndahita nkubwira uwo ari we. Murambure Bibiliya zanyu mbarangira aho byanditse. Imigani igice cya 4. Ngamurambure mbarangira uko Bibiliya bivuze. Imigani mu gice cya 4 havuga iki? Mu migani igice cya 4, dore uko wamenya inshuti yawe. Dore ikintu cyoroshye cyane. Ni igice cyiza, nimubona akanya muzakige, ndakibatuye. Ni igice cyiza cyane. Imigani igice cya 4. Ariko nsomye ngasoma henshi byatuma nje kure y'icyigisho cyacu ngatakara, ahubwo muranyemerera niherere ku murongo wa 11. Imigani igice cya 4 ni imigisha ifatanya n'ubwenge. Ndagira ngo shima Imana ko iyo umuntu afite ubwenge agira n'imigisha. Twavuga ngo iki? N'amagambo meza cyane, nuko ntafite umwanya, ako munyemereye nabasomeraho make ya mbere ku murongo wa mbere. N'amagambo meza cyane. Dore uko banditse ngo, bana nimutega amatwi ibyo mbigisha. Nahereye ku murongo wa mbere, mwihangane ndasimbuka imirongo imwe ngere kuri iriya mirongo nkeneye. Mushishikarire kwiga ubuhanga, ntimukareke amategeko yanjye, kuko mbigisha ibyigisho byiza. Nabereye data umwana, njye ndi ikinege gikundwa na mama cyane. Yaranyigishaga akambwira ati,
ukomeze amagambo yo mu mutima wawe, witondere amategeko yanjye, ubone kubaho. Twavuga ngo iki? Ageze hepfo aravuga amagambo akomeye ku murongo wa 5. Shaka ubwenge, shaka ubuhanga, ntuba bwibagirwe, ntuteshuka amagambo ava mu kanwa kanjye, ntubureke buzakurinda. Twavuga ngo iki? Twavuga ngo iki inshuti zanjye? Ufite ubwenge bugenza bute? Buramurinda. Niko ndi gusoma. Ubukunde buzagukiza. Twavuga ngo iki kandi? Ubwenge muri byose nibwo ngenzi. Nuko rero ushaka ubwenge, ibyo utungize byose ubishakisha ubuhanga, ubukuze nabwo buzagukuza, n'ubukomeza buzaguhesha icyubahiro. Twavuga ngo iki? Ageze ku murongo wa 11, ibindi muzabyisomera. Ageze aha aravuga ati, nakwigishije inzira z'ubwenge, nakuyoboye inzira zitunganye, nugenda intambwe zawe ntizizateba. Nkavuga ngo iki? Nugenda intambwe zawe ntizizateba, kandi niwiruka ntuzagenza ute? Tuzasitara. Reka nikomereze ngere ku murongo wa kangahe? Wa 13. Ukomeze cyane icyo wigishijwe ntukireke, ugihamane kuko nicyo bugingo bwawe. Ariko umurongo wa 14 ni nawo nshaka wonyine. Kandi ntukaje mu nzira y'inkozi z'ibibi, kandi ntukagendere mu migenzereze y'abantu babi, uje uyitaza ntuyinyuremo, uyiteshuke uce iyindi, kuko ababi ntibasinzira keretse bakoze ibibi, kandi ntibatora agatotsi batagize uwo bagenza bate? Bagusha. Kuko ikibaranga, barya umutsima wo gukiranirwa, barangiza bakanywa vino y'ikiyemwe y'urugomo. Munyemerere ntinde kuri aka kantu gato cyane. Ntukagendere mu nzira y'inkozi z'ibibi. Iyi nama ndi gutanga nzi ko iri kwakirwa n'abake cyane. Nyereka abo mubana nanjye nahita nkubwira uriwe. Abantu benshi iyo dutanga iyi nama, cyane nk'abana b'abasore, arakubwira ati ese wabana n'abantu beza gusa? Ariko reka nkubwire nanjye nta n'impaka turajya yo kubana n'abantu babi cyangwa beza. Ahubwo munyemerere mumfashire isomo nanjye muri uyu mugoroba. Muzi ko hari igihe leta y'u Rwanda ifata abantu bashinzwe umutekano b'abapolisi cyangwa n'abasirikari, bakagenda mu makaritsiye runaka, wenda ahavugwa ahantu abantu banywera itabi ry'urumogi, muzi ko ritemewe mu gihugu. Yarangiza ikagenda ahantu abantu baba bicaye ahantu barinywera, ahantu nko mu gashyamba. Reka tugende tugeze muri iryo tsinda ry'abari kunywa itabi, turaza gusangamo n'umuntu utarinywa ariko yicaranye nabo. Muranyemerera rero mumfashire isomo ry'uyu mugoroba. Ubwo abo bantu nibaje gufata abo bantu bagasanga mutanywa itabi, hari icyo bamutwara? Siko mwambwira nibe munyumva, hari icyo baramutwara se? Muravuze? Bamutwara nawe? Ararenganye cyangwa ntarenganye? Ngamunsobize. Ararenganye kandi bamutwara bamuhoye iki? Ntago mwansubije, ntago numva. Bamutwarira bamuhoye iki? Wakoze cyane. Ngira ngo aba bantu bashinzwe umutekano, icyo bari baje kureba gusa ni agatsiko k'abantu banywa ikiyemwe itabi. Wicaye mutarinywa, ubwo nubwo utararinywa amaherezo uzagenza ute? Bivuze iki rero? Ubana n'umujura kera, nawe amaherezo ukagenza ute? Ukiba. Ibintu ni bibiri. Natakwihanisha wowe uzagenza ute? Uzamwihanisha. Ariko ikibazo ni iki? Bibiliya iti ntukaje mu nzira y'inkozi z'ibibi. Basaza banje bene data, ntago tuvuze ko abantu badakwiriye kubana n'abantu babi, kuko ntaho tuzabona dusanga abantu beza. Ariko icyo Bibiliya ivuze idaca iruhande ni iki? Ntukaje mu nzira y'inkozi z'ibibi. Bivuze ngo inkozi z'ibibi kubana nawe, amaherezo nawe uzageraho uhane dawe. Biterere niba utanywa inzoga, bambwira ute ko inshuti zawe ari abanywi b'inzoga gusa? Nubwo utarabigeraho amaherezo uzagenza ute? Uzabigeraho. Ntukagende mu nzira y'inkozi z'ibibi, ntukagende mu migenzereze yabo. Reka ibyo tubyihorere, twigarukire ku gitekerezo cyacu. Niba mukibukaho turi simbizi, twigarukire muri cya gitabo cyacu. Kari akantu gato nabahaga,
reka turebe Amunoni kugira ngo twumve ububi bwe cyane. Yari afite inshuti ye yitwa Yonadabu, kandi iyi nshuti ye ni umugabo w'ingurumbanya. Oya, mwabivuyemo cyane. Byagenze bite rero? Ngaho tugaruke hahandi twari turi, niba mukibirimo simbizi, byaba byaragenze bite muri cya gice cyacu cya 13 ku murongo wa kangahe? Wa kangahe inshuti zanjye? Umurongo wa 4 uvuga iki rero? Aramubaza ati, wa mwana w'umwami we, niki gihora kikunanura uko bukeye? Ntiwabimbwira. Ni inshuti iri kubimubaza. Igisubizo, Amunoni aramubwira ati, umva, nabengutse Tamari, siko muri gusoma, mushiki wa mwene data inde yemwe Abusalomu. Ari kujijisha urukiko, ntavuge ko ari mushiki we, ahubwo akavuga ngo ni mushiki wande Abusalomu. Mbese asa nk'uri kubigeza kure, nuko mwe mutari kumva akaga k'umuntu wiyo. Ariko ko mwabivuyemo, wagenze ate yemwe wiyobagiza? Mwe nto mumuzi. Ariko reka mbabaze, buriya niba Tamara ari mwene Dawidi, Amunoni akaba ari mwene Dawidi, ni mushiki we cyangwa si mushiki we? Noneho kugira ngo avuge ngo nabengutse mushiki wanje, ahubwo umva amayeri ari kuzana, nabengutse Amunoni mushiki wande w'Abusalomu. Twikomereze umurongo ukurikiyeho wa 5. Yonadabu, ya nshuti mbinga wo muyitega amatwi, ya nama nto nabahaye, ntabwo ari itegeko ko murara muzumvise. Icyo nshimira Imana nuko Imana ifite ababwiriza, no mu bicuku by'ijoro izabikubwira mu izina rya Yesu. Ntukaje mu nzira y'inkozi z'ibibi. Inzira za mbere zo gutsinda ni ugutandukana n'iki yemwe rikoze z'ibibi. Iyo niyo nzira ya mbere. Niba ushaka kurwana urugamba rwo kwizera, tandukana ari inshuti mbi. Iyo ni inama ya mbere. Reka nikomereze inama mbi ngo muyumve. Yonadabu aramubwira ati, iryamire ku buriri bwawe, mwanyemera mukamfasha gusoma. Ugenze ute? Subwo mwasoma Bibiliya, ugenze ute? Ararwaye se? Oya, mwumvise amubwira ati, wenda enda ngukubita n'inkono urware. Abwira iryamire ku buriri bwawe, ugenze ute? Wirwaze, maze so naza kukureba umubwire uti, ndakwinginze mushiki wanje, siko ni kubisoma, Tamari naza mpicyondya antekera ibyo kurya hano imbere yanjye, kugira ngo mbirire hehe abari gusoma mu ntoki ze. Umurongo wa 6, nuko Amunoni arabyanga. Nanga ko mutabyumvise, arabyanga. Agenza ate none murebe muri gusoma? Arabyemera. Agenza ate? Arirwaza, yinjira mu buriri, araremba, ariyorosa, agaragaza n'ibimenyetso. Arangije agenza ate? Reka mbabaze, n'umutima ari guhamanya ko arwaye? Ko mutansubiza, ararwaye? Oya, ko mutari kumbwira, ararwaye? Agenza ate? Iyi ndwara abantu benshi n'ubu munsi barayifite. Ngira ngo mwabonye ko mwebwe mu gihe cyacu mwayihimbye izina ryiza cyane. Ngira ngo ntawe uvuga iyi ndwara ukundi kuyisoma yo kuyobagiza, ahubwo muyifite akazina keza, Namuru. Ngira ngo abahanga mu kazi rero, umuririmbyi wagahimbye we yaravuze ati, urukundo ni indwara y'umutima, icyorezo kitagira uwo gisiga. Umuhanga mu kwiyobagiza we ashobora kuva kuri uwo muhanzi agafata Bibiliya. Udakunda ntazi Imana, kuko Imana ari iki? Ko mutavuza amena? Ko mutari gufashwa? Urumva? Uwo ni umuhanzi wa Bibiliya. Udakunda ntazi Imana, kuko Imana ari iki? Hari urukundo. Uwo ari kubwira ati, abagore rero bazi gufashwa, Tamina. Eko bavandimwe basaza bandi, iki ni icyo uri kurwara. Udakunda ntazi Imana. Basaza bandi bene data, urumva inzira uri kuganamo, kugeza igihe abantu bazaba baramaze kwigwiriza bigisha bahuje n'iki yemwe rya. Muzabona uko iminsi izashira, abantu bazaba baramaze gufata amasomo ya Bibiliya bashigikira. Nibuka hari benshi iyo bageze kuri ririya somo hari riba mu migani, ntukarerege mugenzi wawe kandi ibyo gusaba biri hehe? Biri iruhande rwa Atamina. Basaza bandi bene data, uyu mwene so mukuru wanyu witwa Amunoni yabigezeho,
afashijwe n'inshuti ye yitwa Yonadabu. Arangije arirwaza, aje kuburira ararwara. Abenshi bafata ibitaro bakaryama neza kuma karumana n'uburiri, ariko ntacyo bitwaye irabanza. Ariko icyo nakozeyo izagenze te, izaheruka. Basaza banje bene data, Bibiliya yo muri Zaburi ya 50 haranditse ngo ibyo urabikora kagenza nte, kakwihorera ukibwira yuko bwanye nawe, ariko byose nzabigaragaza mbishira imbere y'amaso yawe uko bigenza bite, kubikurikirana. Basaza banje sifite umwanya ngo batongerera ibi bintu, hako niba hari ikintu kizabazana ingaruka mbi nukuyobagiza. Nukuyobagiza kiraremereye cyane, kandi abantu kuri pourcentage nk'100% bagenza bateyemwe bariyobagiza muri kimwe cyangwa ikindi, sinzi byari byo. Reka nikomereze ku murongo B y'umurongo wa 6. Maze umwami aje kumureba, Amunoni aramubwira ati ndakwinginze mushiki wanje Tamari naze antekera udutsima tubiri imbere yanjye kugira ngo nturire hehe yemwe mu ntoki ze. Ngira ngo ibi ndi kubwiriza, munyemere mbabwire, ibi ndi kubwiriza biba biri kumvikana. Ikibazo mfite ndi kubwiriza ibintu bitacyumvwa neza, ariko abantu bandusha imyaka, abandusha imyaka abari hejuru yanjye, nanjye Fred ubibabwira mbizi cyane. Niba hari abantu ku isi bakundanaga n'undi akakubwira ko bakundana, ni umuhungu na mushiki we. Ku isi nibo bantu bakundana cyane kurenza abandi. Ubu ndi kubwiriza byataye agaciro kubera iki? Ngira ngo muzi wenda nko muri uru Rwanda ntiriwe nja hirya yayo, habonetse inkomyi yatumye abakobwa n'abasaza babo bahorana amakimbirane, cyane cyane nk'ikintu kirimo cyitwa kugabana imitungo. Icyo cyatumye haba imanza hagati y'abahungu na bashiki babo. Ubwo rero nimbwiriza iby'urukundo rwa musaza we na mushiki we nta gaciro muraruha, kuko mwebwe n'ubundi abo basaza banyu na bashiki banyu mufitanye ikiyemwe amakimbirane. Ibyo rero ndi kuvuga, ndi gucurangira ikiyemwe abahetse, kuko hari umuntu ndavuga hano, niba ari musaza wawe urwaye cyangwa mushiki wawe bakubwiye, pardon nimba mbivuze nabi muri hangana, kakubwira bati musaza wawe ararwaye, kuko mufitanye urubanza, ahubwo urabaza uti mwabonye neza ararwaye cyangwa ari kwirwaza. Muri make uri gushaka inzira yapfa ukabugenza ute, uruhutse. Ibyo rero nimbibabwira nta gaciro murabiha, ariko abazi isano y'umukobwa na musaza we ni abantu ku isi bakundana. Nawe reba bakubwiye ngo musaza wawe agenza ate, ararwaye, igishoboka cyose ngo akire wagikora? Ko mutanyikiriza, wagikora? Wagikora. Ariko ubu kuko mufitanye amakimbirane, ninabibwiriza urabisoza wumvise ari ibyo, kuko ahita bibaza utese ubundi Tamari we yajaga gushaka yiki? Reka da, ikibazo ufite nuko Satani, Bibiliya avuga ngo urukundo rwa benshi ruzagenza rute, ruzakonja. Ariko kibe rudakonje, ntago bakubwira ngo umuvandimwe wawe ararwaye ngo icyatuma kirutagikora. Cyo cyatumye rero Dawidi amubwira ngo akeneye ko amutekera umutsima. Ni ikintu cyoroshye cyane, wahita wihuta byihuse cyane. Kangere ku murongo wa 7. Nuko Dawidi atuma mu rugo kuri Tamari ati ubungubu ugenda kwa musaza wawe Amunoni umutekera ibyo kurya. Nuko Tamari bakibimubwira aja kwa musaza we Amunoni, asanga araryamye yenda urwanga. Abana bato dufite bashobora kutumva icyo mvuze, murakibasobanurira. Ni ifarini bavanga n'amazi y'akazuyaze, bagakora ibyo bita gukora igifote bagiye guteka umukati. Ibyo nibyo bise urwanga, nicyo kinyarwanda cyariho muri icyo gihe, ariko ibyo mbasobanuriye murabisobanurira abana bazanye nabo. Arangije arubumbiramo udutsima imbere ye, arangije agenza ate, mwabivuyemo? Agenza ate, mwabivuyemo? Agenza ate, abari inyuma aratwotsa. Arangije kutwotsa akora ikindi gikomeye, asingira ikiyemwe urukarangiro cyangwa ipanu. Afata ipanu agiye kotsaho imikati, niba ari byo muri bwumve, ayishyira imbere ya musaza we ararya. Ko mutari gusoma, agenza ate, yanga kurya. Nibe mwahageze, maze Amunoni aravuga ati ngaho mbere yuko turya abagabo bose nibagenze bate, iracyari indyo? Ko mutansubiza, mwebwe iyo mugiye kurya abagabo bose baragenda, nta kibazo gihari?
kirahari cyangwa nta gihari? Mbere yuko turya abagabo bose nibabanze bagenze bate biheze. Iyi nindyo ivuga, ndagira ngo mwumve uko byagenze. Abagabo bose, umugabo wese agenza ate? Ariheza. Murongo wa 10, nuko Amunoni abwira Tamara ati ngaho nzanira ibyo kurya ku murere. Ndi gusobanura abana bato ku murere ni mu cyumba ku gitanda aho yari aryamye, niho bakoresheje ijambo ku murere. Murabibwira abana kugira ngo ndire hehe noneho mu ntoki zawe. None munyemerere mbabazi, umwana w'umukobwa gushira musaza we mu cyumba haryamye ni ishyano? Ko mutansubije ni ishyano se? Ngira ngo usibye no kumutwarira ibiryo, kera twaryamanaga nabo nta kibazo cyabaga gihari. Na n'uyu munsi abatasaze nta kibazo kirimo, ariko aho Satani yateye ikibazo cyo kigenze gite? Kirahari. Ndagira ngo nakomeza ngasoma. Bibiliya irambwira ngo ayimuhereje ku murongo, nuko Tamari yenda utwo dutsima ahishije adushira musaza wa Amunoni mu cyumba ku murere 11. Ayimuhereje ngo arye, arayirya. Mwabivuyemo, arayirya. Agenza ate? Ikibazo ubwo kibaye ikihe? Ikibazo nticyari imitsima, ahubwo ikibazo cyari Tamari, ariko akaboneka binyuze mu kiyemwe mu mitsima. Dufite abantu bifite ikoranabuhanga bibitsemo rihanitse cyane. Icyo ari bugereho arabanza anyure mu kindi kugira ngo ashobore kugera ku cyo ashaka kugenza gute? Kugeraho. Byagenze bita umurongo wa 12 uje untera agahinda. Nawe aramusubiza ati oya mwene data w'inkozi isoni, kuko bene ibyo bidakwiriye gukorwa muri Isirayeli. We gukora iby'ubupfu nk'ibi, mbese nkanjye isoni nazazica he? Kandi nawe Amunoni uzaba ubaye igicucu hehe abari gusoma? Oya ntimubisomye hehe nshuti zanjye? Nankubwire, usibye nanje nzakozwe isoni, nawe uzasigara uri igicucu hehe yemwe kuri Isirayeli. Reka mbabaze, yabaye cyo cyangwa ntiyabaye cyo? Afandi ninde wakubwiye? Aramwinginga, waba unkojeje isoni. Niba mwasomye haraguru mwabonye ko yari umwana w'umwari. Umwari yari umwana w'umwari mwiza cyane, agiye gukozwa isoni nande noneho musaza we. Nimusoma akaga ko kwiyobagiza, se muracyari kumwe nanjye? Kandeba umuntu unyumva neza, mubirimo cyangwa ntimunyumva? Niba hari ishyano rikomeye, niba hari umuryango wagushije ishyano ku isi, uyu muryango wa Dawidi wabaye uwa mbere muri Isirayeli. Amunoni yaranze inama mugenzi we amugiriye, ntiyayiha agaciro. Nimusoma amateka yakurikiyeho, koko yaramusatiriye amurusha imbaraga aramufata. Bibiliya itubwira iki? Uyu mwana w'umukobwa wabujijwe amahoro na musaza we. Nimusoma amateka ye, murayasoma mu gitabo cyitwa Abakurambere n'Abahanuzi, murabifite. Muzasoma uko uyu mwana w'umukobwa iki kigeragezo yananiwe kucyakira, ageze aho akora icyo bita kurwara indwara yo gusara. Ngira ngo muzabona abasazi ko babamo amoko atandukanye. Hari abantu basara bagakuramo imyenda, hari abantu basara bakaba mu bihuru no mu mihanda, hari abandi basarira imuhira ntarye, ntiyambare, ntakarabe. Uyu mwana w'umukobwa witwa Tamari, iyi ndwara cyangwa se kugirirwa na musaza we byamugeze ku bwonko, ananirwa kubyakira. Ntiyashoboraga kurya, ntiyashoboraga gukaraba, ntiyasaze ngo yiruke mu musozi, ahubwo yahoraga yicayeho. Abusalomo musaza we igihe cyose atasha avuye hanze, agasanga uwo musazi mushiki we wagiriwe nabi nande? Ko mutabyumvise nande nshuti zanjye? Musaza we wakamugiriye neza. Kamabwira, uzarebe ushobora guhemukirwa n'abantu banyuranye, ariko ubuhemu bukubabaza bukakurya ahantu ni ubuhemu ugiriwe n'uwo mufitanye ikiyemwe isano, cyane cyane ko wari uzi ko ari we uzagukiza. Uwo wakabukijije akaba ari we ugiriraho ingorane. Uyu mwana w'umukobwa abaho ari umusazi. Abusalomo nawe aricara aribaza ati uyu mwana nzamuhorera nde? Umunsi umwe habayeho anniversaire yo kwa Amunoni mwene se, atumira asaba se ngo amuhe uburenganzira wenda baje muri hoteli. Murabona ko abana b'abami baje aho bashaka hose. Abusalomo nawe ajyayo,
ariko nimusoma mu bakurambere n'abahanuzi muzasanga we yaragiye afite umugambi w'ubugome. Abusalomo agezeyo baranywa bararya, ariko Abusalomo we ntiyanywa kuko yari afite intego y'icyo ari bugenza ate, ari bugereho. Intego yari yamujyanye kwari uguhorera mushiki we. Bamaze kunywa, bamaze gusa nkaho basinze, niko murasoma, maze Abusalomo afata icumu yica mwene nyina inde nanone Amunoni. Niba muri kunkurikira, uyu muryango umaze gupfusha abantu bangahe? Ko mutanze umwe? Byaturutse kuyihe ndwara nahereyeho? Se burya ndi mubirimo kugenza gute nshuti zanjye? Kwiyoba n'akantu gato cyane, ntabwo nzi ibyo kuyobagirizamo, n'ubundi sindi kubivuga kuko simbizi. N'akantu gato cyane gatangira ari gato, ariko kakazabyara ikinini cyane kurenza ikindi cyose utekereza. Ngira ngo niba mwankurikiye, tubonye ko uyu muryango umaze gupfushamo umuntu umwe. Ko mutansubije n'umwe wapfuye se? Ubundi se mbabazi, Amunoni usibye kuba Abusalomo amwishe, ubundi kuba uri umuhungu ugafata mushiki wawe arapfuye cyangwa ariwe? Ibyo babyita gupfa ugenza ute? Hirya yo gupfa ahagaze, noneho baramwishe barahana. None ndababajije, Abusalomo wishe mwene se asigaye ari muzima? Ko mutanyikiririje? Tamari we yapfuye kera hakiri kare. None wa muryango umaze gupfusha abantu bangahe? 3. Biturutse ku kantu gato kitwa kugenza gute. Ntabwo nzi ibyo kuyobagirizamo, bitekerezeho. Niba ari ukuri udashaka kumva, ikibazo ni iki? Ni ukuri utazi cyangwa ikibazo ni ukwiyobagiza? Sinzi icyo muri kucyo. Harya babandi umwe ati ndayibonye ni iki? Ni inyoni, ariko sinshaka ni iki? Ariko mbabaza nuko atabona inyoni. Ko nta nyoni yabonye? Yayibonye ariko ntashaka ni iki yemwe? Tihene. Ngira ngo amateka maremare ntari butindeho, muzisomera, muzasoma amateka yakurikiyeho. Aha Abusalomo amaze kwica Amunoni, ise Dawidi yaravuze ati nkubwire uko ingoma zima nzarinda ngera ikuzimu ntaguciye iryera. Ngira ngo muzabona ko umwana umwe uwo witwa ko ari usigaye asigaranye yitwa Abusalomo aba hatabona na sari umwana. Inzira byanyuzemo muzazisoma kuri wa mugore wabaye umunyabwenge akaja gusaba umwami ko umwana we agaruka ibwami. Muzi ko yamwemereye akagaruka, ariko mwabonye ko habayeho intambara ikomeye y'abasirikari ba Dawidi barwanaga n'abasirikari ba Abusalomo. Umunsi ntazibagirwa wanteye agahinda ku ndwara yo kwiyobagiza, nasomye nkarira. N'uyu ni umunsi umwe Dawidi yari yicaye ategereje amakuru ari buve ku rugamba. Igihe yari yicaye, umubazi w'amacumu aturuka nk'iriya, niko kera babyitaga, uje kuba ari inkuru z'urugamba, maze aza yiruka aje kumubwira. Nibuka Dawidi akimubona aturutse hari umutima uramukubita, nuko arangije aramazi ati ku rugamba ni amahoro. Nicyo yamubajije. Undi ati ni amahoro. Atari yasubizaho irindi jambo mvuko yamubajije, wa mwana aracyariho? Kandi ubwo wari kubaza ni umwanzi we bahanganye hehe? Ku rugamba. Umubazi w'inkuru rero we ngo yarazi ko azanye inkuru nziza, nuko aramubwira ati iryo uryame wambare neza ushima Imana, umwanzi wawe yagenza ate? Ubwo uwo mwanzi we ninde? Ninde abana? Niyishime kuko umwanzi we ari we mwana we yagenza ate? Wakwishima wamubyaye? Ko mutansubije kuko mutarabyara ntimubyumvise. Urumva nimubyara muzabimenya mwebwe, kuko mutarabyara nta gaciro muri kugira ngo ni ibintu byoroheje. Ubwo reba abasirikari be barwanaga n'aba Dawidi n'Abusalomo, aho kugira ngo abazate amakuru ameze ate, umva icyo ari kubaza bwa mbere, wa mwana wanje aracyariho. Kandi ishyano afite niyo nkuru baje kumubwira ko umwana we yagenza ate? Yapfuye. Biturutse ku ndwara nto yitwa kugenza gute. Kugenza gute inshuti zanjye? Petero arabwiriza, mwikiza b'iki gihe bagenza bate? Bagenza bate inshuti zanjye? Imana nsenga ibakize kwiyobagiza. Uramutse uri umunyabyaha si ikibazo. Ikibazo waba ufite ni ukubuza ikintu Bibiliya ikavuga ngo uzi gukora neza ntabikore bimubera iki yemwe? Icyaha kiremereye cyane. Matayo igice cya 26. Ubutumwa bwiza bwanditswe na Matayo igice cya 26. Munyemerere ngere ku yandi mateka atari meza. Aha ndahasanga indi ndwara ikomeye yakozwe n'umuntu wiyobagije.
ndahera ku murongo wa 17 niba mwahageze. Aha ni igitangaza cya nyuma Yesu yakoze abana n'abigishwa be. Nibe mwahageze ngiye gusoma ku murongo wa 17. Ku munsi wa mbere wo kurya imitsima idasembuwe, abigishwa begera Yesu maze baramubaza bati, urashaka ko dusangirira hehe aho turira ibya Pasika? Muri kumwe nanjye? Ntago nabimenye. Muri kumwe nanjye? Nkomeze nsome. Wakoze cyane. Umurongo wa 18, maze arabasubiza ati, nimuje mu murwa ngwiki, mugende mu murwa hehe? Kwa Ntuza. Niko muri kubisoma. Maze mumubwire muti, umwigisha aravuze ngo igihe cye kirenda kugira, ngo iwawe niho ari busangirire ibya Pasika n'abigishwa be. Umurongo wa 19, abigishwa bagenza uko Yesu yabategetse. Siko muri gusoma. Barangije baringaniza iki yemwe? Ibya Pasika. Muracyari kumwe nanjye? Ayiga nshuti zanjye, mubirimo? Oya, mubirimo nshuti zanjye? Tugendane mwitakara. Ku murongo wa 20, bugorobye, ubwo ibyo kurya byabonetse, bugorobye yicarana n'abigishwa be 10 na bangahe? Nta muri kubisoma neza. 10? Nyirurugo mumwumvisemo ko mutansubije? Nyirurugo arimo? Nubwo icyo nyirurugo yabahaye ni saro gusa, ariko itsinda yicaranye naryo ni ry'abigishwa be 10 na bangahe? 2. Baratangiye barariye rero. Murongo ukomeye ukurikiyeho, barasangira. Murongo wa 21, bakirya Yesu arababwira ati, ndababwira ukuri yuko umwe muri mwe ari bugenza ate? We ko mutari kubisoma. Ari bungambanire. Umwe muri bangahe? Mwavuga nkumva. Umwe muri bangahe? 12. Ntawa 13 urimo. Umwe muri mwe ari bugenza ate? Ari bungambanire. Ndagira ngo mutega amatwi indwara ikomeye yo kuyobagiza. 22 muhansomere numve nibe mwahageze. 22 ko mwaje mugira morali, ko mutari gusoma. Maze barababara cyane. Ntabwo muri kubyumva, mwe muri kubitubya. Umwigisha wabo babanye imyaka 3 n'igice, bakararana habi naheza, bageze ku musozo, bagiye kurya ifunguro rya nyuma riheruka. Itangaza inshuti yabo magara bagiye gutandukana, igiye kubatangariza. None mbabaza, iri ni itangazo ryiza cyangwa ni itangazo ribi? Ribi ribabaje. Umwe muri aba 12 aragenza ate? Arangambana. Maze bose uko bangana 12 bagaragaza umubabaro cyane. Barababara cyane. Reka mbabwire, hirya yo kubabara nimusome inyandiko uko ivuga, bahera ko bamubaza. Ko mutari gusoma? Bangahe? Umwe. Mushobora kuba muri kubisoma mukagira ngo bamubarije icyarimwe. Oya, ahubwo umwe yamubazaga ukwe n'undi ukwe. Ikibazo mwumva uko cyari giteye. Uwa mbere witwa Petero, mbese mwami ninjye? Uwo bita Yuda, ese mwami ninjye? Uwo bita Yakobo, ese mwami ninjye? Uwo bita Matayo, ese mwami ninjye? Ariko bakamubazanya umubabaro mwinshi cyane. Ninjye twabana, ninjye waba mu mugambanyi. Reka mbabaze, arimo ntawurimo? Ntawurimo? Ayiwe, ntabwo uzi indwara yitwa kwiyobagiza. Muzarebe uko abantu bamaze kwiyobagiza. Abarenze umwe tuganira. Ngo abenshi ngo basigaye bagenda mu materaniro nk'aya turimo, yarangiza ngo akicara ahantu nk'aho imbere ababicaye, ati ngiye nagiye imbere ye ngo ndondore. Reka ngubaze, utegereje ko bakurondora ibikubamo ntabyo uzi? Siko mutansubije? Ibyo nabyo birabababaje. Ntabyo uzi? Barinde bakurondora ibyubamo urabizi? Ntabyo uzi? Aha, murakunyihorera. Ngaho mwakoze kurakara. Ariko wagira nawe uri kwiyobagiza ikiri inyuma y'umutima wawe, urakizi cyangwa ntacyo uzi? Urakizi. Mbese mwami ninjye Petero? Mbese mwami ninjye Yuda? Ese mwami ninjye? Okay, Yesu abonye bose banze kuko bababaye,
arabwira ati noneho ntacyo ibyo tube tubivuyemo, mwanyemere ngo tubivemo twikomereze twirire. Bon appétit. Barakomeza bararya, bari kurya ubugari, ababukunda mwihangane, bon appétit ni mugoroba. Nuko barakomeza bararya ati twirire iby'impaka mu byihorere, mwihorere kuko bari batangiye kurebana kandi wabona ari uyu nguyu. Arangije ati dukomezanye, noneho dukomeze turye, ariko nimubona turiye hakagira umuntu turi bukorezemo mu mbehe icyarimwe araba ari uwo. Reka mbabaze, nk'ubu kibaye muri abashakashatsi mwinjiye muri iryo teraniro, nk'ubu kibaye muzi gukora ubushakashatsi, reka mbabwire, uratekereza ngo bongeye kurya bafite apeti? Si ubwo mwaje muraba mu bintu namwe mukareba, bongeye kurya si bafite apeti? Oya, bacungaga ko Yesu akuramo ngo babone bagenze bate bakozemo kugira ngo ubuhanuzi butabasohoreraho bagahurizamo. Buri wese yacungaga akuyemo akabona agashiramo. Menya barahinduye n'akaboko ko kurisha, bamucungaga byihuse, bararya. Ariko mbabaza, bahurijemo cyangwa ntibahurijemo? Nuko umugabo umwe baba bakorejemo icyarimwe. Reka nkubwire, bakikojejemo akaboko karimo, yahise amuhindukira mureba ngo none ko duhurijemo mwami ninjye. Kambabaze, niwe cyangwa ntabwo ari we? Ntabwo uzi indwara yitwa kwiyobagiza. Wari ukuyiga ukagira ngo nakantu karaho gato cyane. None ko duhurijemo mwami ninjye. Kambabaze, niwe cyangwa si we? Nimusoma Bibiliya, ibice 30 by'ifeza Yuda yari yamaze kubyibikaho kare. Ubwo bakorejemo rimwe n'ibice 30 by'ifeza agenza ate abifite. Muziko bari bamubwiye ngo none se waduha iki ngo tumukugenzereze? Ati ibice 30 mubimpereze ndamubaheje. Ibice 30 by'ifeza yarabibitsa habizi neza, n'icyo yabikiye akizi. Ariko Yesu bahurijemo rimwe kugira ngo agerwe ku mutima yihane, ahubwo ahita yunamura amaso aramureba ati none ngubaze ko duhurijemo none ninjye. Reka mbabaze, niwe cyangwa si we? Urategereza ikihe gitangaza? Utegereje ngo Imana ivuge iti? Hari ivuga kangahe? Ongera, nubwo umuntu iravuze cyangwa ntivuze, kankubwire nubu Imana yacu iravuze. Umwuka w'Imana avugane n'umutima wawe, umwuka w'Imana avugane n'umutima wawe. Kwiyobagiza ibyo bibagizamo sinzi ni ibiki. Mwami ninjye. Muzi ko Yuda aho kugira ngo yihane yafashe ibyemezo bibi, ahita asohoka aragenda. Muribuka Yesu bamufata agiye kubambwa, aho banyujije Yesu aja kubambwa, Yuda yari yamaze kwimanika hehe yemwe? Mu giti. Yesu ni ya Yuda wapfuye mbere ninde? Ko mutansubije ninde? Yuda yapfuye mbere ya Yesu, kuko yagiye kubona abona ibyo yakinishije. Yesu bamaze kumukubita, umubiri wose uhindutse amaraso, arangije avuga ijambo ribabaje wagira ngo ririhanye. Yakiriye imbaraga yo kwihana, ariko ananirwa kwakira kubabarirwa, ni nacyo gikomeye. Arangije arihana ati Mana yo mu ijuru, nagambane amaraso atariho iki yemwe rubanza. Abura kubabarirwa no kugira ibyiringiro, arangije aje kugenza ate? Kwiyahura. Muzi ko umugozi atari we wamunaze, ahubwo yagiye mu mugozi hejuru kuko yari munini, ibiro bye n'umugozi yimanitse muracika. Bibiliya yatubwira ngo amaraye yasandaye mu bitsitsi by'iki yemwe by'ibiti. Kwiyobagiza kumutesha gutuma apfa mbere y'umwami we. Icyo mvuga ni iki basaza banje? Bariya bigishwa abandi ba Yesu barimo ba Petero, korari nefi yaturirimba iyo ndirimbo, bari abanyantege nke. Yesu ntibari bamuzi. Nimusoma amateka y'aba Yohana, mugasoma amateka y'aba Petero, nabo bose bari bamuhanye nka Yuda. Ariko nimusoma amateka y'abo bantu, ndibuka na nyuma Yesu ababonekera inshuro zirenze imwe ntibigeze bamumenya. Ariko ndibuka umunsi umwe bari barataye umurimo wo kubwiriza, basubira mu murimo wa gipagani wo kuroba amafi, kandi nimo Yesu yari yarabakuye. Ntago nzibagirwa mu gice cya 21 cya Yohana, murahasoma. Abashaka ubusobanuro cyane muzabusoma mu wifuzwa ibihe byose, aho bagiye kuroba inyanja ku nyanja yitwa Tiberiya. Ariko bagezeyo bashaka ifi n'imwe ntibagenza bate? Ntibayibona, babura n'imwe n'iy'umuti. Eka mbabwire inshuti zanjye, abantu benshi bari kwiyobagiza bagata Imana, barangiza bakinjira mu bupagani. Ikibazo mufite ni kimwe, n'ubukristo ntabwo, n'ubupagani mwagiyemo nabwo ntabwo. Akaga ni ukubura ibingana iki byose. Ubukristo ntabwo, n'ibyo wirukiyemo ntiwabibonye.
bagezeyo babura amafi. Nimusoma mu bifuzwa ibihe byose muzasanga ba Petero bari barasubiye mu mihango ya gipagani, ngo iyo bajaga kuroba amafi babona batabayabonye bakuragamo imyenda bagasenga imana zo mu mazi. Petero rero yaratanganitse hejuru y'amazi yambaye ubusa, arangije arashakisha ijoro ryose ririnda bigera mu rukerera atarabona n'ifi n'iy'umuti. Yesu aho yari ari mu ijuru arareba asanga abigishwa be batakaye, arangije aramanuka abasanga kuri ya nyanja ya Tiberiya. Akibabona nka hariya, abambere bamubonye baravuga bati ni umuzimu, baramushidikanya. Arangije ategeka ko babona ifi, barangije acana umuriro aho ngaho, yotsa ifi arayirya. Arababwira ati mwabonye umuzimu urya, ninjye Yesu. Petero aho yari ari nkiriya hakurya amenye ko ari Yesu, arigita mu mazi ngo apfe. Kandi mwese muzi ko aho Yesu ari bapfaga gupfa, ko bapfazi yararigisa amazi ntiyamurigitana. Nuko Yesu aramuhamagara ati hubwo ngwino. Arangije arabwira ati timugasubire kuroba amafi, ahubwo nabagize abarobyi b'ikiyemwe b'abantu. Urumva bari abanyantege nke, bari abanyabyaha nkatwe, ariko atandukaniye he na Yuda. Yuda si ubunyantege nke, ahubwo yari afite umutima wo kugenza gute, wo kwiyobagiza. Byakozwe n'intumwa igice cya mbere mwaharambura mugeze ku murongo wa 6 murasomamo. Hirya naho ku nyanja ya Tiberiya yongeye kubabonekera ku musozi bita Elayo. Ndabyibuka igihe yababonekeraga kuri uyu musozi wa Elayo, abigishwa be baricara baraterana. Muri kubisoma ku murongo wa 6 bakimubona ateranye nabo, uwa mbere aba yazamuye ikiganza ati Yesu dufite ikibazo. Iki nicyo gihe wenda kwimikiramo ubwami bwawe maze ukatugabanya ingoma za Isirayeli tukagubwa neza tukagabana imyanya y'ubutegetsi? Maze Yesu arabareba ati bavandimwe, si ibyanyu kumenya iminsi n'ibihe data yagennye. Ibyo mushaka kumenya ni ubutwari bwa data wenyine. Ariko nshuti zanje Petero, nshuti zanje ba Yohana, ubu bujiji mufite, ibyiringiro mbahaye ni bimwe. Icyakora muzahabwa imbaraga umwuka wera nagenza ate tabamanukira. Uyu mwuka wera nabamanukira muzahindurirwa amateka, muzaba abagabo bo kumpamya i Yerusalemu ni Yudaya ni Samariya kuzageza hehe yemwe ku mpera y'isi. Akimara kubaha ibi byiringiro akora igitangaza atigeze abakorera mu minsi yo kubaho kwayo. Ni ikihe? Yatangiye kuvana ibirenge bye ku isi. Muzi ko indi minsi yari gitaga akaburira hagati yabo akabura aho bigenze, ariko uyu munsi wa nyuma ntago ariko byagenze. Yatangiye gushingura ibirenge ku itaka. Yesu atangira kuzamukaho intambwe ho nto cyane. Abigishwa be babirebeshaga ikiyemwe amaso yabo. Bagiye kubona babona atangiye kuzamukaho, bagiye kubona babona atangiye kuringana n'imitwe yabo kuko bari bicaye. Hirya yo kwicara nabo baba barahagurutse bamukurikiza amaso. Bagiye kubona babona ageze muri izi ntambwe z'ikirere. Bagiye kubona yagendaga gake gashoboka arazamuka kugeza igihe bagiye kubona babona ageze ku bicu nyirizina. Bagiye kubona babona umutwe wa Yesu urahenengeye ku bicu babireba. Iki yakoraga hari icyo yahinduraga ku ntekerezo zabo abazamuraho hato. Bibiliya itubwira ko bagiye kubona babona n'ibirenge neza birahonongeye mu bicu bareba, maze babura ibyiringiro no kubabara bakomeza kwerekeza y'amaso ubutayakuraho. Igihe bari baraho babuze uko babigenza, abamarayika 2 boherejwe n'ijuru baza kunganira itsinda ry'abigishwa b'abanyantege nke nkatwe. Maze barangije igihe bababazaga bati ko muraramye mureba hejuru, kuko abamarayika ntibabarebye namba, niki cyatumye muheza amaso iyo hejuru? Ntibabasubiza. Maze abigishwa b'abamarayika barababwira bati nimukomeze kugirira ibyiringiraho, uko mumubonye agenda niko azagaruka. Imana nsenga ibahe kurangamira iwanyu mu izina rya Yesu. Mugire umugoroba.